Okay. Tujye muri Murera. Sasa nyuma yo kuvuga abakinnyi ikipe ya Rayon Sport igomba gusezerera ndetse twanababwira n'igitekerezo ku ikipe yabo bamaze kugipanga ko igomba kuba yubatse, bisa nkaho bamaze no kudetermina bamwe mu bakinnyi bifuza ko ikipe ya Rayon Sport yaheraho mu gusinyisha amasezerano. Directeur technique yavuze ko ikipe ya Rayon Sport ikeneye kujurira igashaka umukinnyi w'umugoshe ariko ukina ku ruhande rw'iburyo asatira. Umukinnyi ubwo no muwinga ukinisha imoso ukina muri izi forma baramini ya mari nkuko batekereje. Uyu Vinyinu urana n'umuntu umugoshe ariko yagomba gukina iburyo akaza agafuruka. Ntabwo bijyanye n'ubuswa bwe nitwanamenye umwanya yakinaga urase wava yakinnye. Hari igihe bamukinishije kuri ataka ubwo bashaka kumucisha ku ruhande kuri ataka numari match ya mbere kuri derby bari bamuhengetse bakamushisha kuri 11 anakinisha imoso. Ariko aho nabonye yageragezagamo gake kuri karindwi arimo arakinisha imoso. Match nabonye ya Rayon Sport na Mukura, match yabereye Muhanga. Iyo match Vinyinu yakozemo amakaziyo nk'atatu nishani ni nayo abantu bari batangiye ko atese nitwamwibeshyeho, ariko izindi match zakurikiye yarari hasi. Sasa rero donc bakeneye umukinnyi wa left wakaburukiza bavuga ko baba babiri uci buryo, baba babiri baci buryo bafite izo karite. One bakavuga ngo umwe muri bo bibaye byiza yaba ari umuntu wa province muri Rwanda Premier League. Ngo nkaye rutatu nyine twatanze urugero cyaje ari umukinnyi wa province muri Rwanda Premier League. Kanya gato baraza gushyira ifoto yubahisemo aho igitekerezo n'amarangamutima baje kuba batekereza. Bo bifuza babiri kuko barabye barabati ku isoko dushobora gutekereza umunyamahanga ndetse n'umunyarwanda, ariko dushobora gusanga wa province kuri iyo poste mu banyarwanda atari we type twifuza. Barabata agomba kuba aggressive, ari umubiteri, akinisha imoso, ari capable yo gukora cuttings, donc kwa kuntu ufata umupira ukawugarura ko profita pockets za adversaire, ari umuntu nyine wamaze kumenyerwa n'amaze gushira ibinya. Rwanda saba winga b'abanyamoso kugira ngo duse nk'abasogongeza abantu. Mwabonye moso no haciye Faustin wibuka. Biravugwa ko barahari. Biravugwa ko Federashanya uravuga yavuga. Mbere yuko nk'aba papi. Mbere yuko Butera amushyiraho. Arsene nawe yaje akandiraho wenda muri Reyo, ariko nawe ntiyari winga macacane. Ya winga iryane. Mbere yuko abanyamahanga tumaze kubona na winga nk'iyo. Imuso urumva haje baravuga bati rero winga duheruka bavuba nabinjo niba onana niba ojera abo nabe buryo ariko Godibo no twabona n'imoso ariko bakinisha Godibo no twabona gushaka gucisha umuso ariko bo bakeneye nk'imoso gushaka guciburyo muze Paul Wele urumva Faustin baravuga bati tumaze kubona ko ira poste nago bigombera taye ndende cyane. Ati no myaka itambutse ko barinyara bati nge nakoresha gojera ntago ari muremure ariko ari imigozi. Sibyo? Ariko wari umudruatier, ari umuntu ukoresha guruka iburyo. Hari ingingo akavuga ati nuwazizi basane twemera ko afite PS wenda udatsinda resultat ze zitabara cyane nawe si muremure. Sibyo? Ati birasaba umuntu ufite PS uri aggressive wihuta kandi umubiteri. Atese nitureba ku isoko ryo hanze uwo muntu araza kuba duhenda nubwo tugomba no kumutekereza muri ubwo aba winga b'ikigihe eme itayira konta. Aba winga b'ikigihe tubona bari moderne banatsinda oya n'imbaraga ritaye ndenderega ni nayiza n'imbaraga. Nyine bari aggressive kuko bagomba kwinjira. Eme turebe profile z'aba winga dufite ku isi kuri uyu munsi benshi n'aba winga ubona bafite imbaraga. Imbaraga cyo ni ikintu nuvuga abo bakivica nuvuga abo ba Desire Doué nuvuga ba nuvuga ba Martinelli nuvuga abandi taye nayirimo kuko uyu munsi ntabwo uri kubarwa cyane nizo cuttings uri bukore winjira uzikura n'imbaraga ntabwo ari umuwinga bategera hagati mu kibuga gahite. Oya ni bake b'umubiri muto akenshi bahorise baramini amari yego ariko erega burana ntuza na Oriseri gukora cyane ku mubiri naho ndeba mu equipe y'igihugu y'Ufaransa
ni umwe mu bantu bari kudevelopa umubiri ndetse no kuba electrical cyane bamwe ati kuba slow bizarangira n'ubundi utari gutanga umusaruro nk'uko bikwiye oya kuko ikipe iragukorera man marking reba Vini bati tukuzaniye umuntu nimero 3 nkano no Mendes uramuca ute umuntu akubwira ati ngiye ngomba kugucenga nindagize nsesekemo nikitwa imbaraga noneho nunkoraho harimo uburyo butatu harimo uburyo ngende bukwera imine nindangiza kwa ko iyo pesi jewe tsiri igitego cyangwa ninashyiramo umubiri unkorere ku isoko ryo mu Rwanda bivuga ko ngo bafashe umwanya bareba match nyinshi ariko bari na match bagiye zibahuza baravuga ngo uyu mukinnyi bamushyira muri consideration nane uyo namutereke kuri YouTube witwa Frank aramufite baramuvuga biki Frank ntabwo ari profile ya Rayon Sport Nduwimana Frank Nijyo nza kugarukira ariko jewe kuri we jewe Nduwimana Frank no na Prince n'umunyamahanga yego reka baravuga bati ikintu cya mbere umunyamahanga bakiye match 3 niba wenda direct technique baramuhurijeho nijyo ari ingingo arabangwa aramuzi neza ngo haramuzi se kuturusha twe nituri mu mupira wo mu Rwanda uyu ni umukinnyi reka gutanga amakuru Faustin ni umukinnyi muri match nyinshi aragostinga hari match inconsistency arayigira hari match gukinira nziza pe ariko ukagira nk'izindi match enye utaramubona amera nko nuza amezeho L3 araramuka nka L3 araramuka ariko nemera ko ni umukinnyi ba pocketing ukamubura wahuye naganijwe inshuro nyinshi uyu nemera ko ariko aramurusha ariko baravuga ngo n'akantu gato banza wumve L3 ubwo namuzana ko ari umunyarwanda baravuga ngo barashaka izi profile ebyiri uwa province ngo championa nundi bazavana hanze uwa province championa ari uwo muri championa imbere mu gihugu nazana L3 umunyarwanda nkazana umunyamahanga uyu no umunyamahanga usanzwe icyambere ngo yarasanzwe ahubwo baze kwitonda ataza kwiramo ya makosa twavuze ku munsi w'ejo mu buryo bw'imigurire ugasangure ku uyu muntu nyamara wenda ariko nanjye jewe ikintu nano kujya bazana bavininyo aho bazana bavininyo aho bazana amakuru twari turi gupropose turayisesengura Nduwimana Frank aho Vininyu mwamaganiye kuri batazi naho mvuga ngo bazane uriya ndi wandi asanana batazi bazana ubazi oya utazi gute nkuko kwa mutangaza batazi se uje gutanga se uri mwengo bamuzanye bamuzi aho yakina ubundi ubu nje nahoze mvuga navuze nari ku bundi ubu Frank ubundi nazanye ikimediateur gikomeye ngo kitoga akajya hari ni umunyamahanga nkawe ni muto nkawe ariko kandi ari effective donc umuntu ushobora gutanga passe ya nyuma nago gukina inyuma mwataka niho heza ikindi kitoga niyo pesi y'abawinga n'umuvuduko ntawe afite siko nahari nimero 10 kitoga kurenza n'uyu nago yihuta oya uyu nguyu yarabangutse byo kuri gorira uyu nguyu ni umuntu ukina match imwe ebyiri kuko bivuze na chance ridongo wawe ntujya kumbwira nutanga profile z'abafropinze kuko utababonye hari na profile zabo wazanye utabazi bakaza bakigaragaza aba bahonana nyine bahonana tuvuga niba ushaka umuwinga nanjye ntabwo ari uyu Frank wagorira niba ari ushaka profile y'umuntu uzi mu Rwanda za L3 andi baravuze ko bagiye kureba abakinyi bazi none se ari ingingo hari abandi bakinyaza bo hanze 3 ntamu ayaze 3 n'uyu nguyu ibyo rero byabisobanuye ko Rayon Sport izagurira mu Rwanda gusa uriya mutoza uriya directeur technique emeni hanza dusobanurire icyo bavuze ngo kugura bo bazi bazagera kubyitiranya ariko bavuze ngo bo bazi sabo babonye gusa ari proven players muri league ariko bagomba kwiyongera no ku bandi bakibumva ko ari amayerema ashobora kuza agakora difference bakastinze bakavuga ati uwo muntu wa mbere so ya mbere ahari agasimburwa n'uyu Frank babanga iburyo ngo haba hakomeye bomba ari abanyamahanga yego kuko ngo abanyarwanda ngo nta muntu abona kuri iyo poste nta kibazo niba se ugiye gushaka umuwinga wo kuri right Frank w'iburyo n'uw'ibumoso washatse babiri bose ukuye hanze kandi no Rayon Sport ko kuri iri soko ryo mu Rwanda ntari satisfeza ubukuntu bimeze Rayon Sport barako muri ligne iri offensive urumva ifite umuntu twasumana na Cindy Paul Jesus kiri umwana gusa abo yagiye muri test nabo ngabo gusa baravuga ngo twe tuzagura babiri datake babiri bo kuri 11 tugura abakinyi babiri bo kuri 7 tugure umukinyi umwe cyangwa babiri babataka tugure Premier kuko kitoga hari tugure n'abandi bakinyi mu hagati Rayon Sport muri ligne datake ari imbere baba ko bazagura abakinyi batandatu muri 7 11 ndetse no ku 9 nta gihindutse baragura abakinyi batandatu
bibaye byiza ni umukinnyi uturutse aho hanze n'undi mukinnyi wa province muri shampiyona kuri poste. uyu Frank ntabwo ari proven winger, ntabwo ari umuwinga wari wa pro. Oya, Frank ni middle class. Yakoze ari umukinnyi kuri level ya Rayon Sport. Afite imibare siri kumuvugira. Byasaba ko Hari ikimusunika. Byasaba ko statistique ze. Arengeje 5. Arabirenza Frank. Frank ndamushidikanya. Ikindi hari match nyinshi Agosti. Noneho abandi wenda badufashe abantu batubwire statistique ze, urumva nabimenye nimugoroba sinabikurikirana cyane. Cyangwa niyo mpamvu nabonye abarundi bari kumuhamagara cyane shano muri match. Zabo barimo baragenda bamushaka. Abarundi sifite ko baragufasha. Ariko abarundi bamuhamagaye kuri rifite match. Ariko baguhamagara mu Rwanda wenyine. Yavuye mu Rwanda n'Ronari. Numva we na Modera Akbar. Utatwaye batambu utatwaye Richard. Akaba ari wigeze. Barimo baramushakira amadi. Undi nabonye bashaka ni umugande yitwa Ruwanga Charles. Ashobora gukina nk'umwataka, ashobora gukina n'ibumoso. Rayon Sport. Akinaga muri Villa. Ariko ndi gushaka Ruwanga Charles. Abo ngabo mutangazaje ahubwo ndumva uri kujya ahantu heza cyane. Ruwanga Charles. Karori Rwanga. Ndi gushaka kuri statistique. Tubivireho rimwe. Kuri statistique hano. Baba izo mbone zo muri equipe y'igihugu. Saison. Ndi kubona statistique za saison rero abanje kuko yari nta kibazo duhere ku yari yabanje yakoze bingahe nagari byo imibare uri kumpa ndi kubona atari mutangazaje yashatse abamuha ifoto hanyuma tukaba tureba ama statistique hano nubwo ari igihe twibeshye noze mbona mvandimwe hakurya dukosora ati witwa mu madusi ntase zaratsinda ibitego 4 nakubwiraga cyane muri sezimwe sinabikubwira ati rwose mwatubeshye cyane azashakira uwo muwinga wo mugande andikamo Ruwanga Charles bazwiho kugira electric orthodox wingers ahatari kabisa. Charles Ruwanga Charles Ruwanga Charles namubonye kuyo bita Fufa TV. Charles Ruwanga Villa Sport Club. Kina umwataka cyangwa umuwinga. Frank amuha amafoto. Abona kinisha n'ijya ariko. Ubwo nyine yakina ibumoso nicyo avuze nyine umutangaza. No muwinga y'ibumoso. Yakina kuri Ni Kijigo ni igisore kabisa. Ariko se eme turabyemera nko uyu Frank atari kuri Kariba Rayon Sport mbere yuko tubazana nundi. Wowe watwinformye niyo makuru uravuguti ibiganiro birahari. Ariko to be honest kuri Kariba Rayon Sport uyu siwe muwingo cyenewe rwose. Statistique Amutereko Ruwanga Charles. Wamumuhaye? Yakuri transfer market y'umuvuga mu gihe ari mu kureba uyu ngo ari mu kureba ibindi. Okay. Ndikaho transfer market. Arimo aradushakira. Kwari Ruwanga statistique urumva? Na Ruwanga y'urusengero utaza kuyitiranya. Sinabivuze se Karori Rwanga. We waho Imana w'i Bugande. Uyu rero Ruwanga w'umusajya utubwira Charles Ruwanga afite 26 y'amavuko. Imyaka? Yavutse muri 2. Bamubara nk'umuwinga ariko yanakora nka center forward. Taizamu. Donc typical striker. Numero 9. Kutoka Sport Club Villa Jogo. Harya niyo bita Jogo. Jogo. Jogo ni sachari. Ana ba Jogo. Arumva uyu muwinga rero umugande kabisa akaba yaranyuze mu makipe yanyuze muri KCCA ariyo yavuyemo ajya muri Villa. Championa Uganda iheruka yateretsemo ibitego 6 muri Uganda. Muri ligi ya Uganda. Muri ligi yaho teretsemo ibitego bye 6 mu ligi. Urumva akaba uko bigaragara ariko rero hano hari umubenceri
muri team match wanditse n'ivyo muri team Yakinye match match zose ndazifite Yakinye match match 10 atsinda bitandatu. muri saison Umva so batari nye nyine team match ariko urumva ko ari umupite oya ariko zo kucyadakina kandi baranyereka ko yabaga ari bench ahandi atari muri squad ko match ze zose icyiza cyabo biba bigaragara nabari kumushabiki n'ibitego match yagiye abitsindaho nabyo biragaragara uyu ndabona rwose aho bakwereka on the bench ni henshi cyane kuruta kuruta na expectations mugani nta mucyo oya match kugeza ubu ngubu ntabwo naba convince iwe nawe ntakirimo taza match 10 muri saison kereka niba aravunitse kareka ni nkeya match bakubwira ko atarari muri squad ahubwo babona nabwo ikipe bayanze kumushyiramo ni match express mbaze Faruku uzi match mutangaza uzi match yaruka gukina match yo ku itariki ya 25 z'ukwa kane bakina niyo bita Buhimba United naho izindi kuri Kitara on the bench, Buru bench, Mbarara City bench, Neke bench, UPDF uyu mu bencheri uyu ni imikino 10 keretse ari bya bindi byabo baturuka hakurya ukabona wenda araje biramuhiriye ejo nejo bundi rwose Rayon Sport ikamushyira kuri Spotlight ariko Rayon Sport wumvishe intego ifite nagari yo kuzana umukinnyi udafite izina yazanye Ogera ari kuri bench nicyo ndi kukubwira nyine Ogera yarabanje gukina oya mu makrebe iwabo yarakinaga Ogera muri ya chane yabere muri Cameroon twitabiriye yari umukitirire muri Uganda Cranes yabanzagamo ahubwo rero umutaramu nambuze statistics ze Nindese ubu twari turi kuvuga mu kanya Frank kabana ariko zibona rwose oya izo tubona zirivugira Kumana Asman Murera ntiranyemeza witwa Sake buje afite itego 8 Joseph Sake kikorera kajagaje kikibuga nande ahanga dufite ahantu hari statistics zose kondi kureba ubungeze mu bafite ibitego 7 na 6 sindamubonamo winga bigeze muri 6 ntabwo uramubona ntabwo ndamubonamo usanga afite bitatu jewe se ndetse ni urambagiye nuko mushaka niko mutaramu hano n'umwerereye abakinnyi ngo nkunda ngo abakinnyi ntazi urarenga nk'abavinyi ngo n'abadaho n'abajaro abo bose n'abanjye kwe ngo mugande ngo ntangiye gukabya nese umvise mutangazaje atambwiye nambaza imibare nkahita top scorers kuba top scorers hano mu Rwanda uko bameze ari ku mwanya 35 twa Frank bingahe 5 ari umuwinga umurusha ako ni benshi nazo zaramusha wakinye kuri Rayon Sport wari waranavunitse Tambo ndebera ko Tambo atari imbere cyabatanganye turebye Tambo ari kuri 6 marabinganya na Basane Basane ni 4 Basane umva batajya kumera kimwe kandi ninde wakinye umukino mwinshi batanywa Frank atamwa Serage ntamurusha Rage afite 6 kandi aryamagaje anafunzwe kandi ariko uyu nguyu mbona we ni Charles Bar ni Charles Tambo Gruwari Ngonga afite 6 na Charles Bar urumva hanyuma uyu ni Charles Bar wa Rachid Mapole uyu ni Barebe uyu ni Charles Bar no Rogaga na maye ni buhera ugiye kuba nk'umutaramu bita Manzoki Cesar Manzoki ngo tumwumve ariko ingiyo uyu ni we manasa n'utwa Rukwago muramwibuka umugaride utwa Rukwago Charles Rukwago mukanya ngiye kohereza Frank amita mujya kohereza ko Frank Charles Rukwago ni inshuti yanjye na Charles Barao ya Charles Rukwago ni inshuti yanjye wereje bare ngiye kohereza Charles Rukwago ya nibyo rwose bari bananyungane ngo ni ibitego 5 afite Frank na assist enye statistique ko zidakaze turakennye cyane Erita tari kuri bingahe reka turebe tubona rebe itatu so ni ababirengeje I doubt aziko ari nka match nk'ebyiri muzi yatsinze double Erita atarabirenze ryakira hejuru yabyo
oya n'uburyo arema bw'ibitego n'amakosa amukorerwa kubera ko yihuta yari Tato afite imibare irenze uyu nguyu none ko bari no munyarwanda ibyo nabyo ubwabyo byagira imibare myiza kureba hano kuko ndi kubona batanga ama statistique yose yari 349 afite ibitego bine bihute mu minota ndaburi tugenda nabyo tutaza kugenda none tutanabirangije ibitego bine oya uretse ko urumva ubundi ikimanze nge ntekereza ku kipe ya Rayon nabo kandi baratekereza no kubanza gushyira imbaraga mu kongerera abo basanga mu beza icyo nicyo cyari ikingenzi ubundi nicyo cyakagoye ko bari kingenzi naho kuvuga ngo izo nese undi Frank buri byo yanakwemerera ujya mu mukino ntago yakabaye ari mu bakinnyi muri priorité wagumye mu bakinnyi muri priorité amasezerano ye oya ntasoje arasoje Frank buri yaziye rimwe na Fred baje muri Rayon Sport bazi ko bazasinya birangira bidakunze ko ubujyanja cyagiye Papa Otama bazana nundi mushuti wanjye witwa Christophe ntaheruka icyo gihe umu agent birangira Frank agiye muri Gorilla asinya imyaka 2 ubwo na Fred ari gusoza muri mukuru amakosa Otama ngo yese arakikarira Rayon Sport cyane ubwo Rayon Sport niyo yamurakari urumva Rayon Sport niyo yashaka ibyangombwa abantu we niyaje dirari yari oya ngo hari abo muri Rayon babyanze oya shaka kubera za ntambara z'abayobozi 5 kuri 5 Faustin umunsi baza uwitwa Papa Otama yaremeye ko ribuze kuza bagakora test kuri match y'umuhuro mu mahoro bagomba gukina iyo match Frank aremeye joueur la championnat Burundi amene ntuza uri ya Freddy Frank aremeye biteri no abatara muri mukura kore bari baravuganye na Freddy kera berekeza irwamba akajya ababwira update yabo aho bageze bapfuye kurenga bakigera Rusumo abantu ba muri mukora bazi twe tugiye kuza duhurire mu nzira za Rwamagana ariko n'imodoka iribuze kuza kubavanaho iraza ko ari abantu muri mukura bohereje imodoka Rayon Sport ijya kubategerereza ngo ko wazi Kigali bakaza mu mujyi kuko bose bagomba kuruhukira kwa Furaha hari mu mujyi niho bagomba kuza bagomba kuruhukira bageze ikabuga connection nyine baraburana yaba Papa Otama arabura ndetse n'utwa Christophe arabura Christophe kumbi dicaranye n'umuntu twa Fred n'umuntu twa Yves n'umuntu twa Gatera n'utwa Musoni Prote ari batatu kuri hotel bahavuye Fred yasinye ariko Frank atarasinye mu gitondo Rayon Sport yohereza imodoka ijya kubafata baza mu mujyi hariya kwa Furaha aho yakoreraga ariya mu mujyi hafi na inzu nyubako ya Fantastic yose nuvuga ngo bahageze kungi nari mpari numva nashaka kugira ngo nkore breaking nari mbizi ko bize kuhagera baje mpari ku icyo gihe uwahaje ari Patrick namenye SG na Furaha bagiye kubwira report retired uko bigomba kugenda kugira ngo abajene bajye mu nzove bakora imyitozo bazatere match ubundi basinye twicaye aho uwitwa Rugangura Axel ya postinze ifoto witwa Fred yambaye jezi ya Mukura yamaze gusinya ifoto ndayibona urumva mitanereka Patrick ko n'Imana yakinze akaboko yose urumva Rayon Sport itararokotse aho bari abona abakinnyi badashaka buretse gato mitanereka SG nawe na SG nafuna ntu ndamana ifoto si umuntu mwicaranye nako muri panaro ingi iri deshire wenda igindutse n'umupira yambaye hejuru yari yambaye Mukuru yambaye umupira usanzwe baramwereka bati ntago ari wowe sha witwa Fred abanza kurya indimi uwitwa Papa Otama bari kubisara amanutse hasi witwa Christophe ari kubisa ateye banati Christophe yangambane yaramusinyisha undi Papa Otama yangambane yaramusinyisha ikibazo kivukira atabwa ati rero bashaho nigendere nawe Frank ubwo nta kintu tukivuganye bigaragara ko babazanye batari seri uwitwa Frank yitahira kwa Christophe ratuye hano hafi na control technique uwo mutara witwa Frank niho Gorilla yamusanze baravugana bamusinyisha Gorilla bari barahuye muri match amicale bari bamuzi match amicale yes Burundi bagiye Burundi uretse nico ngicyo kuneri yavuzwe abantu bamwitayeho baramureba baramumenya ibintu bijye bibafasha abatara none rero kujya kumva ejo nkumva igihuha cya Frank cyagarutse muri Rayon ariko byo nkurikiranye numva koko iyo consideration yigize ibaho ariko nunirengagize yuko mu migurire cyane iyo umwaka w'imikino ugiye kuza harimo n'abantu babyungukiramo mu bundi buryo amatransfer nk'aya ngaya kuvuga ngo ekipe yari ifite abakinnyi irekuye abakinnyi 10 iringiza abandi 5 cyangwa bangaye akenshi umuntu mugani muri bibaho mu mikino ya championnat saison ebyiri atsinzemo ibitego 9 ntabwo ari statistique zishamaje cyane
wowe ushobora kuvuga ngo aragoranye byo ujya guhura na gorira umwe mu bantu wo kwitondera Frank abarimo yaba arimo ariko nyine ni umukinnyi wo kuri iyo level muri iyo so kipe ni ibyo ngibyo bitanu ibitego bitanu nuko Didier nawe polisi mwifuza bitanu na Didier yabitsinda iyo bamuhaye umwanya ntabwo donc nta